bakundwa n'abashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, mwese abakurikiye Pastor Peter Musisi official channel, ibagezaho amagambo anyuranye y'ubuhanuzi ndetse n'ubutumwa bwiza ndetse n'impuguro zinyuranye mu rwego rwo kugira ngo tumenye ukuri. Ndabashuhuje rero nanone ku kindi kiganiro tugiye gukurikizaho, ikiganiro cyitwa isi igushije ishyano. Igice cya mbere, isi igushije ishyano. Reka rero dusenge hanyuma dukomeze. Mana yacu ikomeye, shima izina ryawe rikomeye, uri Imana igira neza, uri Imana ikora ibikomeye. Turimo turagerageza kugira ngo tuvuge twamaze ukuri nk'uko kuri kubibera mu isi, kugira ngo abari mu isi bashobore kumenya ukuri kandi bahunge ishyano, kandi n'ahandi bahungira ni mu irembo ryateguriwe intama, ari we Yesu Kristo, kuko yihamije yuko ari we irembo ry'intama, kandi umuntu yinjira muri we azarokoka ibyago kandi azabona urwuri rushimishije. Nuko rero tugirire neza, duhungisha, turokore muri ibihe bibi, utweze dutunganye tuboneze, kugira ngo twamaze inkuru nziza avuye mu ijuru. Nuko rero habwa icyubahiro cyugukwiriye kubwa Kristo Yesu umwami wacu. Amina. Ndabashuhuje rero bakundwa mwese bari mu Rwanda, kandi buvuga rw'Ikinyarwanda ndetse na bene wacu bavuga indimi zigishamikiyeho nk'Ikirundi n'Ikinyamurenge, Ikinyabwisha n'Ikinyamasisi, Igifumbira, Igihororo, Igihangaza n'Igiha. Abo bose bakeneye kumva, kandi Imana arabaremye kugira ngo babakizwe. Abo bose uko bangana bagize hafi miliyoni zitari munsi ya 20 z'abatuye aha karere. Niringiye ko abangana batyo habonetsemo ab'Imana ihamagara. Iyo tuvuze Imana guhamagara ntituvuga gupfa nk'uko amadini ya gipagani yabyise, ahubwo ni guhamagara kugira ngo ubu wayo igukure mu isi irimbuka. Rero Imana ibahomugisha, ubu ni umurimo wacu, dushidikanye yuko Imana izabagirira neza. Ndabashuhuje rero bari mu karere kacu k'ibiyaga bigari, abari umugabane hirya no hino mu mugabane wa Afurika, abari hirya no hino migabane y'isi, ndetse n'abari mu birwa bya kure, mwese Imana ibahomugisha. Turabishimira cyane, tuzi yuko benshi mu inshuti zacu ndetse n'ubushobozi bumwe mu byo dukora mubigiramo uruhare. Ndabashuhuje. Muri umwanya wo gushuhuza mushiki wanjye Jeannette ni hungu muri Amerika. Imana ibumugisha cyane. N'abandi mwese ndabashuhuje bamaze iminsi tutaganira. Imana y'umuje bagire neza. Ndagira ngo rero tukomeze tureba niba isi igushije ishyano, icyo tugiye kuganiraho. Iki ni igice cya mbere, nkaba murandikira kugira ngo uzaboneke mu bice bizakurikiraho, tuzabe tujyana, tuzamenya aho ibintu bigana. Mbere yuko tujya mu gice ubwacyo kuvuga ibintu bitegurwa, reka tubanze turebe uko isi uko iyoborwa. Iyi si uko iyoborwa, nitumara kumenya ibyo ari byo, nibwo tuzamenya uko ibintu biteye. Reka tubanze turebe Bibiliya ikivuga. Bibiliya iravuga amagambo akomeye usanga mu Byahishuwe 12. Hari amagambo avuga ngo ikimenyetso gikomeye kiboneka mu ijuru, mbona umugore wambaye izuba, ukwezi kwari munsi y'ibirenge bye, ku mutwe we yambaye ikamba ry'inyenyeri 12, kandi yari atwite, nuko atakishwa no kuramukwa, abazwa n'ibise. Mu ijuru haboneka ikindi kimenyetso, mbona ikiyoka kinini gitukura gifite imitwe 7 n'amahembe 10, no ku mitwe yacyo gifite ibisingo 7. Umurizo wacyo kurura 1/3 cy'inyenyeri zo mu ijuru, uzijugunya mu isi. Icyo kiyoka gihagarara imbere y'uwo mugore waramukwaga, kugira ngo namara kubyara gihere ko
kirye umwana we kimutsotsobe. Nuko umugore abyara umwana w'umuhungu uzaragiza amahanga inkoni y'icyuma. Bakundwa, aya ni amagambo akomeye y'ubuhanuzi. Tubonye ibimenyetso byabaye ku ijuru bibiri. Kimwe ni umugore waramukwaga, umugore ushushanya itorero kandi agashushanya ubwoko Isirayeli, ari wakomotswe muri miryango 12 kandi ari wakomotswe muri ntumwa 12. Ibi ngibi ni ubuhanuzi bukomeye. Hagaragara n'ikindi kimenyetso cyari gifite umugambi wo kugira ngo kirye umwana. Iki ni ikiyoka kinini cyane cy'imitwe 7 n'amahembe 10. Ibi rero ni ishyano. Icyo kiyoka rero ku murongo wa 7 tubona yuko cyakomeje urugamba rwacyo, kuko cyavuye mu ijuru cyakobokanye 1/3 cy'abamarayika ari bo biswe inyenyeri zo mu ijuru. Umurongo wa 7 uravuze ngo mu ijuru habaho intambara. Mikayeli n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka. Ikiyoka kirwana gishyigikiwe n'abamarayika bacyo, ariko ikibabaje ikiyoka n'abamarayika bacyo ntibanesha. Kandi igishimishije, mu ijuru ahabo ntihaba hakiboneka. Noneho kimaze kwirukanwa mu ijuru, kiguye mu isi, cya kiyoka kinini kiracibwa, aricyo yazoka ya kera yitwa umwanzi na Satani, aricyo kiyobya abari mu isi bose. Iki kiyoka kiri mu isi n'abamarayika bacyo ari badayimoni. Inshingano nyamukuru yacyo ni ukuyobya abari mu isi. Ese uwo mugambi cyawugezeho? Igisubizo ni yeye. Kirimo kirakora umurimo ukomeye. Noneho mu ijuru habaye impundu. Umurongo wa 10, cya kiyoka kimaze kujugunywa mu isi n'abamarayika bacyo, ngo nuko kijugunywa mu isi n'abamarayika bacyo bajugunywa nacyo. Umurongo wa 9 agace ka B aratwereka ko icyaje ikiyoka kigwa mu isi n'abamarayika bacyo. Ese Imana yaracecetse? Ntabwo Imana yaracecetse, ahubwo Imana yaratabaye. Marayika wakineshereje mu ijuru yaraje, ni Yesu Kristo. Aza mu isi. Aza mu isi kugira ngo arwane intambara yo kurokora b'Imana bazahitamo gukunda Imana kurutisha ikiyoka. We ubwe aritamba ku gitambo. Iyo ni imirwanire y'Imana. Ntabwo imirwanire y'Imana dushobora kwitekereza ngo dutekereza yo kwica no kurimbura dukoresheje ibifaru. Ahubwo Imana ikoresha ibitangaza bikomeye. Imana itanga umwana wayo. Ni Imana ubwayo yambaye umubiri, ibiri igitambo cy'ibyaha. Kuko ni ukuvuga ngo amaraso atamenetse ibyaha ntibyababarirwa. Kandi Satani cyakora ni ukwanduza bari mu isi akabaziga ibyaha. Ukazi yuko ibyaha ari byo bibyara urupfu. Kwifuza gutuma umuntu akora icyaha. Icyaha iyo gikuze kiratwita kikabyara urupfu. Urupfu rw'umuntu naho ruturuka. Imana rero naho yaturutse kugira ngo dukize. Imana izi byose, niyo muremyi wacu. Satani nawe azi byose, azi urupfu aho ruturuka, yuko ruturuka mu kwigomeka ku Mana. Tegeko ry'Imana nk'uko Yesu yabihamije, nibwo bugingo buhoraho. Ku murongo wa 11 aravuga ngo nabo aravuze ku murongo wa 10, tukomeze tutagera no wa 10 kugira ngo tubyumve neza. Ngo numva ijwi rirenga rivugira mu ijuru riti, noneho agakiza karasohoye. Kuko aho Satani avuye agakiza kaba gasohotse. Agakiza karasohoye. Kandi gasohoranye n'ubushobozi n'ubwami bw'Imana yacu n'ubutware bwa Kristo wayo. Kuko umurezi wa bene data ajugunywe hasi, wahoraga abarega ubanywa na nijoro imbere y'Imana yabo. Ari bitwereka yuko Mikayeli wavugwaga ari we Kristo, watabaranye n'aba bamarayika b'Imana batsinda ikiyoka n'abamarayika bacyo bigometse. Abacyo nta bakiboneka. Mu ijuru haba indirimbo barabyina. Batishana ryaga riturega riragiye. Ngo nabo bamuneshesheje amaraso y'umwana w'intama n'ijambo ryo guhamya kwabo, ntibakunda amagara yabo ndetse ntibanga no gupfa. Anga birumvikana ko Kristo yatangwe uhereye kurema kw'isi, ari mu ijuru ari mu isi, niwe mucunguzi wa byose.
Aha rero bivuze mu mvugo ya kimuntu. Aha ngaha biravuga bitavuga ko abamarayika gusa, ahubwo biravuga n'abari mu isi bazizera yuko bazacungurwa n'amaraso ya Yesu Kristo, kuko igitambo cyose kiva amaraso kandi yatambiriwe bose, naho utuma mu ijuru haba amahoro, kuko niwe watsindishirije abari mu ijuru akabatsinda ikiyoka kijugunywa mu isi. Noneho hari ibanga tugiye kumenya ritumenewe, umurongo wa 12 ngo nuko rero wajuruwe namwe abari bamwe nimwishime, naho wowe wasiwe nawe wanyanja we mugushije ishyano. Kubera iki se? Kuko Satani yabamanukiye kandi akaza afite umujinya mwinshi. Kubera iki se? Kuko azi yuko afite igihe gito. Amen. Bakundwa rero ubu turi mu gihe gikomeye, isigushije ishyano. Isigushije ishyano tutangiye ikigisho, basabye kugira ngo mukore sabone cyangwa mukore subscribe, tujye dukurikirana ibi biganiro kandi mukore uko mushoboye kugira ngo namwe abagabura beza b'Imana mukoreshe ahantu hose. Abantu bose bavuga ikinyarwanda, abavuga izindi ndimi tuzabashakira cyangwa twatabateguriye gahunda yabo, cyane cyane abavuga icyongereza na zimwe mu ndimi zo muri kano karere kacu twabakoreye gahunda. Ariko abavuga ikinyarwanda mugerageze mukore uwo murimo mwiza w'ivuga butumwa, mwamamaza ukuri, nzi yuko tuzasangirana ibihembo. Imana ibaho umugisha cyane yo mu ijuru. Ikiyoka rero kiraje kandi gifite umujinya, kiri ku isi gifite uburakari bwinshi, kizi ko gifite igihe gito, none kirakora umurimo ukomeye. Ese cyakoze iki kugira ngo gisire imigambi yacyo y'akaga kugira ngo abantu bari mu isi barimbuke? Reka turebe igice cya 13. Gihagarara ku musenyi wo ku nyanja, ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja ifite imihembe 10 n'imitwe 7, kandi ku mahembe yayo hariho ibisingo 10, no ku mitwe yayo hariho amazina y'ubutuka Imana. Iyo nyamaswa nabonye yasaga n'ingwe, amajanja yayo yasaga na yaruko cyangwa idubu, akanwa kayo kasaga n'ak'intare. Cya kiyoka kiyiha imbaraga zacyo n'intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bukomeye. Amen. Aha ngaha tubonye iyi nyamaswa umuhanuzi Daniel yarayeretswe mu nyamaswa zabanje, nkuko twabanje kubyigisha ubushize, ariko dushobora no kwigomba tugasubirayo gatoya kugira ngo abari mu isi bashobore kumva, abatari bakurikiye turahasoma twihuse. Iyi ni inyamaswa yabonetse mu nyamaswa zaturutse mu nzozi. Iyo turebye ku murongo wa 15, igice ni cya 7 Daniel mu buhanuzi bwe aravuga ngo ngewe Daniel ibyo neretswe bintera agahinda mu mutima, birambabaza cyane. Nyuma negera umwe mu bari bahagaze aho, mubaza amacira kinyoma y'ibyo byose, arambwira asobanurira impamvu zabyo ati, izo nyamaswa ni nuko ari enye nizo bami 4 bazaduka mu isi, ariko abera bisumba byose bazahabwa ubwo bwami babuhindure bube bwabo iteka ryose. Mera ko nifuza kumenya amashira kinyoma y'ibinyamaswa ya 4 itasaga n'izindi zose, yari iteye ubwoba cyane bitavugwa, ifite imikaka y'ibyuma n'inzara z'imiringa, ariyo yaconjomeraga ibintu ikabimenagura, ibisigaye ikabisiribangisha amajanja yayo. Kandi nifuza kumenya iby'amahembe 10 yari ku mutwe wayo, n'iby'irindi hembe ryameze 3 asanzwe akarandurwa imbere yaryo, ariyo rya hembe ryari rifite amaso n'akanwa kavuga ibikomeye, ryarushaga yandi gukomera. Maze mbona iryo hembe rirwanya abera ryenda kubanesha, kugeza aho mukuru nyiribihe byose yaziye agatsindishiriza abera bisumba byose. Igihe kirasohora abera bahabwa ubwami. Maze wa wundi arambwira ati, iyo nyamaswa ya 4 izaba ubwami bwa 4 ku isi, kandi buzaba budasa n'ubundi bwami bwose, buzaconshomera isi yose
buyisiribange kandi buyimenagure. Cyitonderwa ayo mahembe, kandi ayo mahembe 10, muri ubwo bwami hazakomokamo abami 10. Hanyuma yabo hazaza undi mwami, ariko we ntazaba asa nabo abandi ba mbere, kandi azanesha abami 3. Niwe uzavuga ibyo kumera ingomero y'isumba byose, kandi azarenganya abera bisumba byose, azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko, kandi bizarekerwa mu maboko ye kugeza aho igihe n'igice cy'igihe bizashira. Amen. Hanyuma urubanza ruzashingwa, azanyaga ubwami. Ahangaha nibyo ko twari twabivuze ubushize, ariko ubu bwami abami 4 bavugwa ni ubwami bw'abakarudaya bari bayoborewe na Nebukadinezari, ayo ni amateka. Ubwami bw'Abamedi n'Abaperisi bwari buyobowe n'abatware babo babajijwe na Kuro na Dariyo na Hasuwerusi n'abandi bakurikiyeho. Hanyuma rero n'ubwami bukomeye cyane bw'Abagiriki bwari buyobowe na Alexander the Great. Abaza amateka ibyo murabizi, Alexander yabaye ubutware ukomeye, niwe wakomotsweho n'ubwami bukomeye bw'Abagiriki bwigaruriye isi yose, ariko hanyuma buza kubyara ishyano. Niyo mpamvu birivuze ngo busa n'ingwe. Ingwe ishushanya nk'uko tuzayibona ubwami bukomeye cyane, ubwami bw'Abagiriki aribo Banyaburayi. Ubwo bwami rero nibwo butegeka isi kugeza ubu. Bwabyaye ubwami bw'Abaroma, nibwo mwibwiriye. Ubwami bw'Abaroma nibwo bwiswe inyamaswa ikomeye ya 4. Iyo nyamaswa rero tubonye mu byahishuwe, Satani yahisemo ayiha ubutware kandi ategekana nayo. Yayihaye intebe yayo cyangwa ubwami yabuhaye cyangwa iyo nyamaswa, aribwo bwami bwa 4 butegeka isi, aribwo bwabambye Kristo, ari nabwo bumurwanya kugeza ku mperuka. Bwigaruriye isi yose bunyuze mu kuyikoloneza, buyizanira umuco wabo n'ururimi rwabo, bahabwa na tekinoloji n'ubuhanga. Bwatangiranye n'icyo twita the Industrial Revolution, yatangiye mu cyamagana 700 mu kinyejana cya 18, ahagana mu cyamagana 750 harangiye, cyangwa igihe harangiraga ibyo bitaga Renaissance cyangwa Rebirth. Ibyo bintu ni amahano kongera kubihuza tukabimenya. Hanyuma rero iyo nyamaswa irakomera kuko yahawe ubutware kugira ngo noneho irusheho kwihutisha umugambi wa Antikristo wo gushyira ubwami bwa Satani ku isi. Aho rero tuzanahagaruka. Ubu ni itegeko isi, kandi isi iri mu magi. Uyu munsi ndagira ngo dutangirane no kureba uko isi iyoborwa, kugira ngo tumenye ko Satani ariwe wicaye ku ntebe. Isi irayoborwa nande? Iyoborwa na Satani, niwe wicaye ku ntebe. Iyi si turiho yashuguwe ku isi n'abadayimoni be, ariko afite inyamaswa yatoranyije, nibwo bwami buriho ubu butegeka isi yose. Bwarayisiribanze bukoresheje amajanja, bukoresheje imikaka y'ibyuma, bumenagura ibintu byose, koloniza abantu bose, uzana intambara buratsemba. Amajanja yabo y'imiringa ashushanya imiringa, ishushanya ibintu bibiri. Amajanja ashushanya ibintu bibiri. Amajanja ya Aruko ni amategeko y'Abamedi n'Abaperisi atavuguruzwa, ubu yashyirwa ku isi niyaduhatirwa, ariko ntakaza ari ay'imiringa. Kuba ari ay'imiringa nanone ni ishusho y'ubwami bw'Abagiriki, kuko mu gishushanyo Nebukadinezari yeretswe tuzabona, muri iyo gishushanyo tubonaho ibintu bikomeye cyane. Tubona yuko izahabu n'ifeza byashushanyaga Abakarudaya cyangwa Babiloni ndetse n'Abamedi n'Abaperisi, ariko umuringa ushushanya Abagiriki. Ibyuma rero byombi birafatanye, noneho birimo birasiribanga isi. Isiribangisha isi ikoresheje amajanja ashushanya ubwami bw'Abamedi n'Abaperisi, ariko none hafite ishusho ya Kigiriki. Ibyo ni ikintu gikomeye cyane. Ubwo n'ubwiru buhanditse cyane umuntu kubimenya. Isi rero irategekwa na Satani. Ahangaha iki tukita organigramme mu Gifaransa, ubutware uko bugenda bukora bumanuka. Turabona yuko ahangaha ari Satani wicaye hejuru,
niyo mpamvu tubona ibi byose tubona mu isi, intambara n'ibyago. Niyo mpamvu ibi byorezo Yesu yarabihanuye, ntabwo ari ibiza gusa, ntabwo ari umuvumo uva ku Mana ngo babitekereza, abo ni umugambi wa Satani wo kwica abantu, kuko iyi si irimo ari ku rugamba. Imana irarwana ku rugamba inyuze mu itorero ryayo, kugira ngo ubutumwa bwiza bubwirizwe abari mu isi bihane bahunge, noneho Imana ibasarure batware mu ijuru rishya n'isi. Ibyo Satani atazageraho, kuko ntabwo yahamagara kujyayo, ntabwo azabijyamo, ko yahawe igihano cyo kurimbuka by'iteka ryose. Aza ku isi niho yaguye. Imana yohereza umwana wayo mu isi, arazanisha Satani. Yesu yaravuze ngo umwami w'ab'isi araje, muhaguruke tuve hano. Yabibwiye intumwa ze, nabo baratubwira ngo muhaguruke muhunge, duhungire muri we kugira ngo ducungure. Aha rero hasi hari ishyano ryitwa icyo twita non-physical entities, cyangwa abadayimoni mu Cyongereza. Abadayimoni ahangaha nibo bategeka isi. Bayitegeka bate? Nibo bafatanyije n'abanyapolitike bakomeye bategeka isi, noneho n'abasiyansi na tekinoloji. Iyi siyansi na tekinoloji mubona ntabwo ari ubwenge bwacu, ntabwo ari ubwenge bw'abantu. Ibyo ubitekereze kandi mugiye ko atari byo. Hanyuma abadayimoni bakorana n'abasiyansi bacu n'ibisirikare bikomeye bitegeka isi, nibo bakora ibimenyetso n'ibitangaza. Bibiliya ivuga mu Byahishuwe 13 yuko iyo nyamaswa izamarwa n'umuriro ukava mu ijuru ukagwa imbere mu maso y'abantu, abantu bakagira ubwoba, bagatangara, bagakangarana. Niyo by'ibimenyetso rero bigaragara ko no mu ntambara zabo bakoresha umuriro uvuye mu ijuru ugatwika bari ku isi. Ntabwo bigeze baho mu mateka ya umuntu kurwana intambara arwanira mu kirere. Mu Cyongereza hari icyo bita Star Wars, intambara zizaza zivuye mu byogajuru zigatwika bari ku isi. Ibyo rero ni ibintu bikomeye cyane, katwe kubijyamo cyane ibyo ngibyo. Noneho iyo turangije Satani n'abano bantu be b'abadayimoni badafite imibiri, noneho twinjira mu bantu bagurishije ubugingo bwabo. Ni bande bagurishije ubugingo bwabo? Ni abantu bihebeye Satani, bitwa secret societies, cyangwa imiryango ikorera mu ibanga. Abo bakora mu ibanga bashyire mu bikorwa ibyo Satani ashaka. Abangaba nibo bategeka amafaranga. Ni ukuvuga ngo abangaba secret societies bakorana n'abatabada the banking cartel. The banking cartel, amafaranga mubona ni igikoresho cya Satani. Nibo bayakora, ni impapuro bacura bakabiha agaciro, baraza bakabitegekesha isi, twese tukabikurikira. Mu gukurikira amafaranga no gukurikira ibyo abangaba bashaka no kuturangaza, tuba dukorera Satani. Igihe cyacu tugiha amafaranga. Munyumve neza, amafaranga ubwayo, ubutunzi, ifeza, ntabwo Imana yabiciriye Uwiteka. Ariko iyo bikoresheje kugira ngo umuntu bimugure, atanga ubugingo bwe, akoreshe za mbaraga zimuheshwa rya faranga kugira ngo abantu abahindura abacakara, abaye umukozi wa Satani. Aha rero secret societies zizwe n'abantu benshi cyane, ariko hari inkingi za mwamba zigera kuri 13 zikorera muri iyi miryango y'ibanga. Izo nkingi za mwamba ni imiryango 13 yitiriwe icyo twita Illuminati, cyangwa abamurikiwe. Iyi miryango 13 ubutaha tuzababwira amazina yayo. Noneho ahangaha nibo bategeka ibintu byose, bategeka amafaranga, bategeka politike mpuzamahanga, ni nabo bashyiraho ubutegetsi. Kuri abangaba rero iyo miryango 13 hashamikiraho iyo miryango yindi, tuze ko tuzayibabwira, ya yindi ikorera mu ibanga. Iyo miryango ikorera mu ibanga nayo tuzayivuga icyo gihe. Iyo miryango imwe muri yo ntabwo twavuga yose ngo bishoboke ko ni myinshi, kandi buri muryango ufite icyo ushinze. Iyo miryango n'amashyirahamwe, hari imiryango n'amashyirahamwe akorera mu ibanga. Societies ni amashyirahamwe ayo gakorera mu ibanga, ariko ashingiye kuri ya miryango. Iyo miryango bita bloodlines,
ni imiryango ntihinduka, abana n'abuzukuru bakomeza umugambi kugeza ku imperuka y'isi. Bagurishije ubugingo bwabo, byararangiye, nabo bategeka isi bakayikontorora. Noneho amashyirahamwe yandi yose ashingira kuri bo. Aha ngaha rero tumanutse twinjira wenda iyo tutavuze hano, bano bantu bahuriyeho nk'ishyirahamwe rizwi kandi abantu bubaka ni umuryango w'abibumbye, icyo bita the United Nations. Uwo muryango w'abibumbye rero ni nkawe ntabiro cyangwa huriro rya bya bikorwa byose, uko niryo risa nkaho bahagararamo ngo bategekeze bifashishije ibyo bita ngo ni Security Council cyangwa kanama mpuzamahanga karimo ibihugu bikomeye 5 by'intwaro za kirimbuzi. Hanyuma rero n'ibihugu bindi 5 bikize ku by'ubukungu ku mafaranga, bikaba ibihugu 10 byo tuzababwira ubutaha byitwa amahembe 10. Amahembe 10 muri Bibiliya aranditse amahembe 10. Nibo bami 10 bavugwa yuko muri ubwo bwami bw'inyamaswa ya kane hazahaguruka abami 10 bazategeka isi. Abo bami 10 rero nuko tubibona barahari, ariko batekera mu icyo bita umutaka, umbrella. That umbrella cyangwa uwo mutaka ni wo oni. Noneho bakagira n'ibindi bikora nk'ibishamikiyeho nk'ibitubona bishamikiyeho byo gufasha abantu, byo kwigisha abantu, byo bita UNESCO, UNICEF, ibi muryango uharanira ibiribwa ku isi, uharanira ubuzima nk'ibyo bita World Health Organization cyangwa OMS, Organisation Mondiale de Santé, n'ibindi byinshi bimeze bityo. Ibi ngibi nibyo banyuramo badukiza kandi batwica. Niba PAM cyangwa World Food Program, WFP, uwo muri budutabare mu byo kurya, uratabara mu byo kurya aho rukomeye, aho intambara ziri, aho amapfa ari. Ibyo tuzagera tubireba, intambara ziterwa nani, aya mapfa aterwa nani, imyuzure iterwa nani. Ndabararitse kugira ngo bino bintu bikurikire, none muzamenye isi tubamo uko iteye. Muri Loni rero abandi bashamikiyeho nabo twita corporate executives. Aba n'abaherwe kandi nabo bava muri abangaba hejuru, bafite amasosiyete akomeye akora, afite amafaranga menshi ategeka isi. Noneho abo bagakurikirwa nabo twita abayobozi b'ibihugu bikomeye, abo twita superpower politicians, nk'abategeka Uburusiya, abategeka za Amerika, ya mahembe 10 twavugaga. Nababwiye ko nzababwira mu gihe gikwiriye. Ndabatera amatsiko kugira ngo murusheho kwiyabonesha no gushakisha uburyo cyangwa ku subscribe cyangwa kwiyandikisha kugira ngo ikiganiro nikizakiza ugite ukibona ukurikire inkuru ikiri igishyushye. Hanyuma rero hakabaho abakurikiraho abayobora amadini, mainstream religious leaders, nabo bari kuri uru rwego. Amadini mubona turavuga amadini ayobora isi, ubukirisitu, ubuyahudi, ububuda, ubuhindu, nibure ko ari nkayo 5 ya mbere akomeye: ubukirisitu, ubuyisilamu, ubuhindu, ububuda, hakiyongeraho n'abayahudi. Nubwo kari akantu gato ariko kari munsi y'ubukirisitu, ariko ntigashaka ko kwinjira mu bukirisitu, ariko gafite imbaraga ukwazo nubwo ari gato, kagizwe n'abantu bake, ariko abakomeye b'isi bategeka nimwe baturuka muri ako kadini. Hanyuma rero niwe n'abo tumaze kubona abo ngabo, no tukabona imiryango mpuzamahanga ishamikiye kuri Loni. Nibyo nababwiraga biriya bya PAM, bya World Food Program, cyangwa ibingibi byo bita mu bya UNESCO, UNICEF, World Health Organization, aribyo OMS, Organisation Mondiale de Santé, umuryango mpuzamahanga ushinzwe ubuzima ku isi. Ibi ngibi bitegeka isi. Nakano kaga turimo
tuzareba uburyo bano bantu babihuriraho ibi byose. Kuvuga ngo bano bantu turi mu kaga kajyanye n'ikibazo cy'ubuzima, nibo bemera imiti tugomba gukoresha. Indi nubwo yabivura bayitesha agaciro kugira ngo yabo ikomeze, ariko yabo hari ikiba kigamijwe nanone kijyanye na wa mugambi w'inyamaswa. Aha rero bikaba ari akaga gakomeye. Noneho rero tugakomeza tuvuga ngo iyo miryango nayo iri imwe mu butware bwa Satani. Turabona ko hejuru ari Satani uyobora. Noneho tumanitse tujya muri za ONG na icyo bita United Nations Agencies na United Nations Agencies nizo twita international NGOs. Ndavuga mu ndimi z'amahanga kugira ngo bishobore gusobanuka. United Nations Agencies ni imiryango ishamikiye kuri ONU kugira ngo ibikorwa byayo by'ubunyamaswa bishobore gukwira ku isi. Hakaba n'ibyo bita international, ni imiryango mpuzamahanga ngo idaharanira inyungu. Iyo nayo irahari. Iyo nayo ifite umurimo ukomeye muri iyi plan, muri uyu mugambi wa Rusoferi wo kurimbura abari mu isi. Iyo tumanitse rero aha ngaha niho dusanga ibyo twita local politicians, civil societies and local NGOs. Aha ngaha ku bihugu byinshi tugiye ku rwego rwo hasi. Tuvuze local politicians tuba tuvuga abanyapolitike mu bihugu by'inyuma, ibihugu bayobora ibihugu biciriritse. Benshi muri bo bari muri uyu mugambi, bakoreshwa n'iyi system yo hejuru. Niyo mpamvu ibivuye muri ONU bo baza bakabicengeza mu matwara y'abantu bayobora. Kimwe n'iyi miryango yitwa civil societies. Iyi miryango ishyirwaho ku rwego kwirengera abaturage, ariko nayo ntabwo irengera abaturage muri kugira ngo babone ubugingo. Irengera abaturage mu rwego rwo kwimakaza uyu mugambi hamwe n'icyo twita local NGOs, imiryango iharanira inyungu ifasha abantu. Imyinshi ikorera Satani mu buryo butazwi. Mu buhe buryo se? Kubera yuko uko ibikora iba birafasha abantu, yubaha ibivubukuru, ikabyigisha abantu kandi ikabibona bibacengezamo kugira ngo babyumve. Ubona tuzashaka nk'ingero dushobora kuba twatanga, ariko zirahari. Ingero hano mu bihugu byacu icyo twise local countries cyangwa local politicians aho babarizwa. Tuvuga ko ari mu bihugu bisanzwe usanga abanyapolitike kubera igitugu kiva ruguru gituma badashobora kuba bakorera rubanda ibyo rukeneye. Ushaka gukorera rubanda ahura n'akaga yangwa urunuka. Niyo mpamvu twagiye tubona muri Afurika yacu uhereye ku gihe cy'ubwigenge hagiye hahaguruka intambara zo guhirika ubutegetsi bwabaga bwaratowe n'abaturage. Noneho hakabaho ibyo bitaga kudeta. Izo za kudeta zamara kujyaho zikazana uburenganzira bwa muntu zikabuhonyanga. Noneho kugira ngo bashobore kurwanya abana abanyapolitike bakimakaza icyitwa civil societies. Civil societies harimo n'imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu. Ibyo bindi byose ngo bivugira abaturage, ariko biriho guhanganisha abo bombi kugira ngo be kumvikana. Ibitugu bya gisirikare, mwibuke ko abasirikare benshi impamvu bahirikaga za leta, ibi bihugu bikomeye bikorera Satani, bikorana na Satani, byabaga bafite ijambo kuko abenshi muri bo babaga barigishijwe na bino bihugu byahoze bikoroneje bino bihugu. Niho bajyaga kwiga bakaza ari abofisiye mu gisirikare, bakaba bazwi kandi bakaba bafitanye siri. Igihe nikigera niho bahirikaga za leta zatowe mu buryo bwa bukurikije ibyo bita muri demokarasi, batowe na rubanda. Cyane cyane abanyapolitike bagiye bashyirwaho bashyigikiwe n'abaturage kugira ngo babohoze mu nzara z'ubukoroni. Ubwo ndavuga cyane cyane kuri Afurika yacu kuko ariyo yagushije cyane ishyano kubera impamvu tuzabona mu minsi iri imbere. Aba banyafurika babaga bakunze abanyapolitike babinjizaga mu gihe gikomeye cyane cyo kubakinisha
no kubagirira nabi, rubanda rukazinuka abayobozi, noneho bagaca muri ba basirikare babo bagaragu babo bagahirika bwa butegetsi. Ubutegetsi rero bwabagaho ubundi byakundaga kuba yuko za kudeta zagendaga zikurikirana, wa muntu yamara gutegeka amara igihe nawe bashyizeho bagaca mu muriro bakamuhirika. Ubwo hari umukino umeze utyo. Ibyo byatumye ubukungu bwa Afurika bugwa, ruswa irimbikwa, n'imikorere mibi irakomeza. Abanyafurika uko babyara uko bagwira bakagenda barushaho kuba benshi, ariko ubukungu bw'ibihugu byabo budashobora kubafasha. Igihe cyarageze rero nkiri kuri runo rwego rwa za kudeta, mu myaka ya za 90 haje politike yo twita ngo niyo noneho gaheza yo gushinga amashyaka menshi. Amashyaka menshi yari yaratangiye Afurika ikibona ubwigenge, ariko barangiza ayo mashyaka menshi bayashimbuje za kudeta bashyiraho leta z'igitugu. Noneho kandi niyo bagarutse batubwira ngo baraje kudufasha ngo dushireho amashyaka menshi. Amashyaka menshi bayashyizeho, ubukungu bumaze kugwa, ntabwo dufite kwihindukira tubemera ibyo bavuze. Noneho muri amashyaka menshi bagahitamo uwo bareba ukwiriye, bakabaha inkoni y'ubutware. Twe tukibwira yuko uwo nguwo ari we muyobozi kandi watowe n'abantu. Ari nayo mpamvu duhora turi mu byago n'ibibazo byo kuvuga ngo amajwi yibye n'ibindi nk'ibyo, kuko niyo bavuze ngo amajwi yibye babyitaho kuko baba babizi yuko byakozwe, aho byagiye bikorwa mu bihugu byinshi, kuko amajwi yaribwaga ariko wundi bashaka akajya ku ntebe. Nguko kuko bagiye bashyiraho, kandi byatangiye kera. Ubwo sinshatse kuvuga ibyo byatangiriye mu Burayi, nko muri za Bufaransa bavanye ingoma za cyami bagahirika bagashyiraho gahunda nshya iyo twita republicanism. Aha rero ibyo turabyumvise. Noneho ahangaha tubonye hasi yaba hari ibyo bita ngo scientific community, abasiyansi ndetse na systeme z'uburezi bwacu uko zikora, ndetse n'itangazamakuru. The scientific community, the education systems and the media. Ibi ni ibikoresho nabyo bishinzwe gukora icyo twita brainwashing, cyangwa icyo twita guhindura imyumvire y'abantu, changing the mindset. Ubwo ni muri kabishyire mu Kinyarwanda noneho guhindura imyumvire. Ni bande babikora? Abasiyansi cyangwa community scientific, education systems, mu kuvuga systeme zijyanye n'uburezi bwacu mu bihugu byacu, ndetse n'itangazamakuru. Abangaba bakora umurimo ukomeye cyane wo kuduha umurongo w'imyumvire n'imitekerereze. Iyo tugiye mu ishuri twiga systeme zikaduha kwereye mu kiburamwaka kugera kuri za university, ibyo badupakiyemo nibyo tuzana tukabwira abandi. Kwizera kwacu no gutekereza ntabwo kuri independent. Uvuze ibinyuranye n'ibyo twakoye mu ishuri bamufata nk'ijiji, bakaba bamagana urunuka. Kandi bitavuye muri siyansi, ba siyansi ibyo bavuze ntawe ubyemerewe ko ibyo bintu ari ukuri. Media, itangazamakuru naryo ni iryabo, niryo buri munsi dusohoreraho rivuga ibintu byinshi, bimwe ari n'ibinyoma. Nk'ubu ntabwo ushobora umunyafurika wese ikintu cyavuzwe na BBC cyangwa Voice of America cyangwa Al Jazeera yumva yuko ariko kuri kuzuye. Ushobora kuba ari ukuri ku byabaye, ariko impamvu zabyo ibyo twita social truth ntabwo bajya babivuga cyangwa biduhereze babiduhe kugira ngo tubyumve kandi tubisesengure tumenye n'inkomoko y'ibintu byose. Iyo bashatse guharabika uri umutwe wa politike cyangwa uri irindi tsinda riharanira inyungu z'abirabura cyangwa abandi bantu ku isi ariko zitajyanye n'uyu mugambi, itangazamakuru riraguhagurukira rikaguharabika, rikakwita abantu bose bakakubona yuko uri nk'igicibwa, ndetse bagufata yuko uri ikigoryi. Iyo babonye bashobora guhagurukira bakavuga bati urishyira hamwe rirwanira uburenganzira nk'uko tubibona muri za Kongo. Ahangaha wenda tubona abantu nk'abariya bene wacu Abanyamurenge, ababukwa n'abandi bantu bitwa Abahema bari bayobowe n'utwa Tom Rubanga, baraje baramufata kandi yarwaniraga bene wabo babica, bajya kumwihanira mu bwabo. Hano wemerewe ko inkiko zacu zamuhana. Barangije ariko imitwe ubu ngubu yica abantu hariya barayishyigikiye, nta nubwo inavuga, nta n'uyitaho kugira ngo irwanwe. Ibi rero ni akantu gatoya bazanye kugira ngo mwumve.
abantu bacu nabo education system bafite ibyo bize bituma badatekereza neza. Usanga rero bavuze induru bano bacu bize bavuga iby'amashyaka menshi, bavuga ibya demokarasi, bavuga ngo runaka arategeka ngo afite manda nyinshi, ibyo bikaba induru. None se undi uzaza si uwabo n'ubundi agize manda nyinshi se akorera inyungu z'abaturage, ikibazo kiri hehe? Abanyafurika dufite ibibazo cyane, usanga no twebwe niyo mpamvu tuvuga yuko aba bantu ntabwo bize, ahubwo barabaprogrammye, they are just programmed. Abantu bari hano niyo mpamvu rero abize bacu abo twita intiti zacu bakwiriye gusubira inyuma bakiga ibintu bibiri bikomeye by'ingenzi. Hari icyo twita social truths. Social truths ni ukuvuga ukuri kujyanye n'ibibera hano muri twe. Ese tutareba ibibazo dufite bitwugarijeho bituruka tukabishakana umwete, ariko ubwo bwenge ntabwo tubifite, ko bamaze kuturoga, turi programmed, turi ibintu by'ibi bapakiyemo ibitekerezo byabo, tuvuga ibyo badushyizemo. So nari mvuze ko tugomba kwiga icyo bita social truths kugira ngo tumenye ikibazo. Icya kabiri dukwiriye kwiga gikomeye cyane ni icyo twita stigmatized knowledge, ubumenyi bwahinyuwe bw'ukuri. Ibi ngibi si Abanyafurika bonyine bakwiriye kubyiga, ni abantu bose bize, kuko hari ibyo batazi kandi bakwiriye kumenya. Itangazamakuru ntabwo dukwiriye kuryanga, ahubwo dukwiriye kurigira inama kugira ngo rivuge ibijyanye n'inyungu nyazo z'abantu. Itangazamakuru nka hano iwacu risigaye rishingiye ku mafaranga. Umuntu akashaka kwambutsa inkuru ngo ijye ku karubanda, haba kuri social media cyangwa ahandi, agamije kugira ngo ikinyamakuru cye kigurishwe abone amafaranga. Icyo gihe n'ibinyoma yabyamamaza n'ibindi bifite umumaro yabikora, ndetse n'igihugu cye yakigurisha. The middle class, abangaba ni abacuruzi n'abandi bantu bakomeye batanga akazi. Abangaba bakora n'amabanki, nibo batuma amabanki atera imbere, kandi amabanki amafaranga aturuka iruguru ngo twabibonye. Noneho ko babona amafaranga bakavuga yuko aribo batanga akazi bakaduhaka. Rubanda rusigaye rero rwo twise the masses, rubanda nyamwinshi rwo rukurikira gusa, rutazi ibyo ruba rusiganwa no kugira ngo uri muri masses abarwa no kugira ngo amenyekane abikirangirire. Nibo usanga bakora za betting mu rubyiruko, abandi bashaka kuba abastari, baririmba bashaka indirimbo, barwana no kugira ngo bave muri iki cyorezo hasi muri masses, nabo bazamuke bajye muri gahunda hejuru. Bamwe bakaba baririmbyi, abandi bagashaka kuryo bamenyekana, abandi bagashaka kuba pastor, abandi bagashaka kuba abastari mu bucuruzi cyangwa mu mipira, mu mikino cyangwa muri betting no mu bindi byose byatubagira amahirwe yo kubaho mu isi. Bava kugira ngo bave muri kino cyorezo, muri kino cyokezo cya masses, Rwanda nyamwinshi rugize abantu benshi batuye isi. Rero Imana ibamugisha, twebwe turashaka kuba muri ibi byose tuzane Kristo Yesu. Abari hano hejuru kugira hasi baramukeneye kugira ngo baronke ubugingo buhoraho. Satani aho abatwara ni mwirimbuke, afite umujinya kandi arashaka yuko akora ugiye cyafite gitoye. Imana yamujije umugisha rero, wowe utekereza ibi ubizirikane, komeze uzirikane aya magambo dusangiye, uyasangiza abandi, ubabwire. Nabararikira kuzakurikirana ibiganiro isigushije ishyano, iki ni igice cya mbere. Ibizakurikiraho uzabe hafi ubimenye. Rero wiyandikishe, kandi iyi nkuru yamamaze mu nshuti no mu bavandimwe bumva ururimi rw'Ikinyarwanda, bamenye aho ibintu bipfira, bamenye icyo twishe, bamenye icyo turimbuje, be kwitwara umwikomoro wa bagenzi babo, be gushorwa mu ntambara ngo bararwana ngo kugira ngo bahindure za leta cyangwa se bakora ibindi, no kujya mu mashyamba bakazayavamo baza bafite inzara yo kugira ngo ibyari biriho babimire bunguri, kandi nabo bongere bicwe. Hanyuma hakurikira icyo bita sako cyangwa icyo bita vicious sako, abantu bagahora muri ibyo ngibyo. Abakristo rero ibyo bazabikira kandi bazabirokoka. Imana y'umujije bamugisha kandi bagirire neza. Hamwe mbere yuko dusenga, bikamararikire uwaba afite cyo kuri kiganiro yampamagara kuri telefone yanjye, numero ariyo 0788 50 66 wampamagara tukavugana. Iyo numero kandi ni kuri WhatsApp, abanyandikira kuri WhatsApp ndabasubiza. Icya kabiri kandi gikomeye cyane, icyo bita comments cyangwa ibyo umuntu aba avuga akandika hano hasi aho ngaho muri kiganiro. Iyo mbibonye, iyo ngiye gutangira ikiganiro mbiheraho, ushobora kubishyiramo, noneho nazajya kuvuga nkabiheraho nsobanura ku cyo wabajije cyangwa ku cyo utumvise neza,
kabone naho baba baravuze ibyo ushaka wowe wumva byuzi twazabiganira. Imana yo rero bahugisha abari mu mahanga bo muri diaspora mu gushyira akamenyetso ko guteranya, bagashyiraho kode y'u Rwanda ariyo 250, bagashyiraho rero 788 50 60 76. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha kandi bagire neza. Ndabakunda cyane, nifuza ko tuzajyana mu bwami bw'Imana twese dushobojwe n'Umwami wacu Yesu Kristo, tuvuye muri iyi si iri mu butware bw'umubi. Dusenge. Imana ihoraho yo mu ijuru, turagushimye, uri Imana igira neza, iradukunda, watuhishuriye ubwiru bukomeye kugira ngo dusangize bene data amagambo y'ukuri yibera mu isi. Ibibabera mu isi byo kubatungura, aho bamenye uko ari umugambi, kandi bamenye n'ubuhungiro nyakuri yuko ari Kristo niwe rembo, kandi akaba ari irembo ry'intama. Nuko rero Umwami wawe tugire neza, ibyo tuvuze bibafashe kandi batere intambwe, ufate ibyemezo byo kuruhura ubugingo bwabo. Tubyambarije mu izina ryawe Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.